mwivuriro Ever Life nahivurije umwijima mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye bankuraho riraka n'abahanga pe nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivurira Ever Life ndarigana baramfasha icyo kibazo kiracyemuka nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension ubu ngubu ni muzima nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye kuba mwagana ivuriro Ever Life bakabafasha nyuma kubw'amahirwe nza kugana ivuriro Ever Life bambaye imiti ndakira neza ubu nta kibazo mfite nari ndwaye prostate Je narahigireye benshi barivuga imyato ivuriro Ever Life rikorera Nyabugogo rimaze kubukombe mu buryo bwo gutanga imiti y'ibimera itunganyijwe mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide uzindi ndwara bavura harimo nko kuribwa igifu ingaruka z'abikinishije zose umwijima asthma sinezite diabete indwara zifata abadamu zose amara ndetse nabifuza kuva ku biyobyabwenge barabafasha wahamagara cyangwa ukabandikira kuri WhatsApp byiza kandi nuko aho wabuherereye hose aba mu Rwanda cyangwa si mahanga imiti ishobora kuba yakugera kuko bakorana na company zitwara ibicuruzwa Ever Life isi ni ishuri umwarimu akaba ubuzima aho uyu mwarimu atandukanye n'abandi barimo basanzwe no kumwarimu ubuzima ari wenyine utanga ikizamini mbere yo gutanga amasomo mu gihe abandi barimo basanzwe batanga amasomo ibizamini bikaza nyuma kuba rero utaratsinze ikizamini cya mwarimu usanzwe ntibivuze kuzatsindwa ikizamini cya mwarimu w'ubuzima cyane ko ikizamini cya mwarimu usanzwe ari isuzuma ry'uko yo kubyo yakwigishije ntabwo ari cyo gipimo cy'ubwenge niyo mpamvu hari abantu babaga bambere mu mashuri asanzwe ariko yaza mu ishuri ry'isaha umwarimu ari ubuzima bikaba byaramucanze byaramunaniye akaba abandi babaga banyuma umwe bakanacikiriza amashuri ariko mu ishuri ry'isi bakaba barabishoboye bakoresha babandi babaga bambere tekereza kwiza amasomo menshi y'umwarimu w'ubuzima iyo atabarutse bamugereranya n'inzu y'ibitabo ihiye ibyo bavuga ngo umusaza utabarutse ni nk'inzu y'ibitabo ihiye amwe muri ayo masomo rero niyo mbazanira muri aka kanya twahari isomo ry'umunsi habayeho umusore wari icyamamare cyane ku ishuri yigagaho buri wese yifuzaga kuba inshuti nawe mama w'uwo musore ariko akaba yaragiraga ijisho rimwe ndetse yakoraga amasuku ku kigo cy'ishuri umwana we yigagaho umwana yahoranaga ipfunwe ryo kuvuga ko uwo mubyeyi wakoraga amasuku mu kigo ari nyina umubyara ndetse ntiyajyaga mwikoza kubera ko yari yarapfuye ijisho rimwe yangaga ko abanyeshuri bamwemeraga bamenya ko nyina ari gukora amasuku kandi ari wapfuye ijisho bikabaviramo kujya bamuseka umunsi umwe rero mu gihe cyo gutangaza amanota y'abanyeshuri nyina w'umwana yaratunguranyeza mu ishuri aje kubaza amanota umwana we yagize abanyeshuri bose bamubonye batangira guseka wa musore wari icyamamare kubera ko mama we yari yarapfuye ijisho rimwe musore yarakariye nyina cyane biba inzigo ikomeye ndetse kuva uwo munsi niyongera kumuvugisha bibaho umusore yarakuze akura arakariye nyina ndetse aza gutera imbere ashaka umugore yabyara n'abana ariko akomeza kuba kure ya mama we igihe kimwe nyina yaje no kumusura umusore amuheza hanze kubera ko atari yarigeze amwereka yaba abana be umugore we yari yaramurakariye bya nyabyo ndetse abana be baramubonye mu idirishya baramukoba baramuseka bitewe n'ukuntu yasaga yari afite ijisho rimwe bamuhimbaga akajisho cyane ko n'abana be batari bamuzi kuko yari yaramubahisha nyuma y'igihe rero wa musore wari warabaye umugabo umutima waramuri yifuza gusaba imbabazi nyine umubyara afata urugendo ajya kumusura ageze iwe akomanze abura umukingurire abajije abaturanye baramubwira bati ntabyuzi mama wawe amaze iminsi apfuye ndetse yasize urwandiko ngo tuzarugushyikirize wa mugabo yasomye urwandiko asanga nyina yanditse agira ati ubwo wari ufite imyaka ine njye na papa we twakoze impanuka y'imodoka papa wawe yahise apfa ndetse nawe uhuma ijisho rimwe mu rwego rwo kukurinda ko abandi bana bajya baguseka ku ishuri yuko ufite ijisho rimwe nahisemo kuguha ijisho ryanjye rimwe nanjye nsigarana irindi
buriya urebera isi neza neza binyuze mu ijisho ryanjye kandi ndagukunda ntitaye ku buryo wanyitwayeho kose. Inkuru nuko yarangiye. Aha rero harimo isomo rikomeye ry'ubuzima, rimwe na rimwe twirengagiza abantu basobanuye byose mu buzima bwacu, twibeshya ko tugamije kunezeza abantu batanadukunda. Burya nugakora ikosa ryo gufata binenegwe wa muntu usobanuye byose mu buzima bwawe, kubera ko nta wamenye, ushobora kumufata binenegwe ejo cyangwa ejo bundi ukamubura, bikarangira wicuza ubuzima bwose usigaje kuri iyi si nk'uko uyu musore byamugendekeye. Tuberaho abantu n'ibintu dukunda, kubaho ni ukuba iruhande rw'abantu n'ibintu ukunda, babandi basobanuye byose mu buzima bwawe, ababyeyi bawe, abana bawe, abavandimwe bawe, inshuti zawe n'abandi basobanuye byose kuri wowe. Hari igihe rero akenshi twita cyane kuri ba bantu dushaka kwemeza batanadukunda, tukaburira umwanya abantu basobanuye byose mu buzima bwacu. Akenshi kubaho ubuzima bw'ikinyoma nibyo bibitera burya, kubera kwiyemera, kubera kwigira ubutariwe, bituma twirengagiza abantu basobanuye byose ku buzima bwacu ngo turashaka kwemeza bari abantu rimwe na rimwe batanadukunda. Ujya bindi bajya bavuga ngo utakaza amafaranga yagakoze iby'umumaro ukayagura ibintu udakunda kandi udakeneye bitihutirwa, ugerageza kwemeza abantu udakunda kandi nabo batagukunda. Utakaza umwanya wawe ku bantu udakunda, ukirengagiza abantu basobanuye byose mu buzima bwawe, kandi ibyo ngibyo ukabikora ugerageza kwemeza abantu udakunda kandi nabo batagukunda. Noneho bya bindi byo kubaho ubuzima bw'ikinyoma, kuko wiyemeye ku bantu yuko uvuka mu muryango ukomeye, kukugerageza ibishoboka byose ukagaragara nk'umwana w'umubakire kandi uri uwo kwa ngofero, kubera kugerageza ibintu bituma abantu babona ko uri umuntu w'umusirimu kandi mu by'ukuri atari byo, birangira wirengagije umuryango wawe, kubera ko umuryango wawe udasa n'uko ushaka ku isi kubona. Ubaho ubuzima bw'ikinyoma bikagira ku rwego wirengagiza abavandimwe, ukirengagiza ababyeyi, ukirengagiza imiryango. Ntushake kubikoza kubera kutekereza ko abantu bamenye kuri yari nyoko kandi asa nabi, ugatekereza ko waba ukozwe n'isoni. Abantu bamenye ko iwanya ari mu cyaro cyaherera abandi kandi warababeshye ko iwanya ari mu mujyi, ukumva ko waba ukozwe n'isoni. Byose biterwa no kubaho ubuzima bw'ikinyoma. Burya ikinyoma ni ikintu kibi cyane. Iyo ubayeho ubuzima bw'ikinyoma bigusaba imbaraga nyinshi mu kugishyigikira kugira ngo kigume mu bushorishori, kubera ko iyo urangaye gato ikinyoma kikamenyekana useba inshuro nyinshi. Ariko iyo uvuze ukuri nubwo wakwihorera, nubwo wakwibagirwa, ukuri kuguma mu bushorishori. Niba rero ushaka kubaho ubuzima bwuzuye budatuma wikorera imitwaro itari ngombwa, imitwaro y'ubuswa, ubuzima buzakurinda kwicuza, gerageza wigaragaza ukuri. Ntabwo uzabura ubigukundira wa nyawe. Nubwo baba bake baruta uruhumbira jana rw'abantu bakubeshya ko bagukunda kubwo kubiyemera kubwo ubuzima bw'ikinyoma. Kwigaragaza uko utari ngo urashaka kunezeza bose ni umukino utazigera utsinda, ahubwo bizarangira wicuza nk'uko uriya musore byamugendekeye. Abo ushaka kwemeza burya ntubu bakunda, ndetse nabo ntibaba bagukunda, kubera ko umuntu ugukunda bya nyabyo ntakeneye kumwemeza. N'ukunda bya nyabyo ntabwo uba ukeneye kumwemeza. Impamvu ushaka kwemeza abantu, abo bantu ushaka kwemeza nuko batagukunda, nuko nawe utabakunda, kandi ugasanga nibo bagutwarira amafaranga, nibo bagutwarira umwanya. Abo ntabwo ari inshuti imeze. Umuntu ugukunda bya nyabyo akwakira ukuri, nta nagusaba guhinduka. Izo nshuti ushaka kwemeza rero ni izabaringa, ni nazo zituma ubaho ubuzima bw'ikinyoma. Ikintu kizakwereka ko bariya uha umwanya atari bo bawukwiye, bariya witaho atari bo babikwiye, nuko watekereza nko kuri ibi bintu. Nk'uru rugero ngiye kubaha, uzarebe ihuye n'ikibazo gikomeye. Urugero, urafunzwe cyangwa se urwaye indwara ikomeye. Ya ndwara ituma ugomba gukenera umuntu ukwitaho mu buryo bwa nyabwo. Ukwitaho mu buryo bwa nyabwo ni mvuga uburyo bwa nyabwo mu byumbi. Uzareba abantu bahibibikana, uzasanga ari babantu utahaga umwanya, babandi wirengagiza, babandi bakabaye basobanuye byose ku buzima bwawe. Urugero, umubyeyi wawe, ugasanga umuvandimwe wawe niwe uhageze. Ese reka tuvuge wenda tureke n'ibyo by'uburwayi, ahubwo tuvuge wenda urapfuye.
cyangwa se ukoze impanuka ikomeye utekereza ko ari nde muntu wa mbere wakugeraho ni babandi ushaka kwemeza reka da uzasanga babandi basobanuye byose kuri wowe aribo bahibibikana baje kuyoragura umurambo baje kureba umurambo nibo bahibibikana babaza amakuru nibo bakurikirana ni nabo babazwa n'urupfu rwe bya nyabyo nabo babandi washakaga kwemeza bamwe ntibanaza nabaje baza baje kwiyerurutsa by'umuhango ubuzima bw'ikinyoma rero nibuka guhuma amaso ngo wirengagize abantu basobanuye byose kuri wowe utazakugendekera nko kuri ya musore byamugendekeye nubwo byarangiye nyine yicuza ariko uko yabayeho ubuzima bw'ikinyoma nibyo byatumye nyina arindapfa ataranamugeraho babanye nabi kubwo kwirengagiza nyine umubyara ngo kuko afite ijisho rimwe kandi iryo jisho rye yararikujemo mu rwego rwo kumwitangira mama wawe uko yabasa kose ni nyoko kandi buriya asakuri yakubera wowe kubera wowe urumva imiruho yose yaba yarayigushyizeho asa nabi nyine kubera ko yashakaga kusa neza hari ibintu byinshi yikuyeho kugira ngo bikuge asa nabi kubera ko kubyara nyine yaracupiye kubera imiruho wamuteje mu buryo bumwe cyangwa ubundi niyo mpamvu asa nabi ugomba rero kumwitaho ahubwo aho kugira ngo umwirengagize papa wawe asa kuriya kubera ko nyine ni imiruho yo kuba yaragukujije ukaba uri mwiza so uko yaba asa kose ni so umuvandimwe uko yaba ameze kose ni umuvandimwe umuryango kwa umeze kose ni umuryango aho uvuka uko haba hameze kose ni kuri gakondo ubuzima rero ni bugufi cyane ku buryo nta mwanya dufite wo kubaho ubuzima bw'ikinyoma kandi ubuzima bw'ikinyoma bwo kwikoreza imitwaro itari ngombwa rwose ugasanga wikoreye imitwaro yo gushaka kwemeza abantu urajya mu madeni uri pasa muremure rimwe na rimwe ukanadindira uri gushaka kwemeza abantu udakunda kandi nabo batagukunda njye ndibavuga ngo dutakaza amafaranga tudafite tukayagura ibintu tudakeneye turi gushaka kwemeza abantu batadukunda kandi natwe tudakunda kubera kuriya muntu ushaka kwemeza ntagukunda nawe ntumukunda iri somo rero niryo twakwigira kuri kano gakuru kuri uyu musore na gakuru keza rwose gafite ikintu kafasha abantu muri buno buzima bwa buri munsi